Muri mubi. Nta deni tubaza. Urabona se turi mu Amaso yawe ntareba ibyo turimo se? Ariko se ubwo ntimwasaze nk'ubwo mwebwe? Twasaze nyine. Mama we, ndebera disi we. Muri mu biki mwebwe? Ubi ngibi ni ibiki muri? Uje kugira ngo Ibintu byo dushake. gukomeza tuza tuvugana amagambo, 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 amagambo atagira ibikorwa, ibyo maze kubirambirwa. Urabizi neza muri kwigiza nkana, iyi nzu si iyanyu. Tubacumbikiye igihe kinini. Noneho reka mbanze mbabaze, ibipapuro biri hehe by'ubutaka cyangwa by'inuza by'inzu? Biri hehe? N'izo muri Biri. Uzazishwanyaguza gutyo se? Nimugende nyine, tuzaze tuburane, tuzaze tuburane mu myaka. Ariko wowe nawe wize ko wavuze ko waturutse Nize muri se? Amerika? Waranyigishije? Wize? Waranyigishije se? Kora ibyo waje urata ngo wize, ngo wavuye muri Amerika. N'ubundi umugabo mbwa akurikira umugore buri munsi. Nyiranama. Uri kunyumva? Ntunukire Yewe, umugabo. ndimbwa. Ntunukire umugabo. None se uramwirukanka inyuma uza Uyu ni fiyanse, Uramutse uyu ngo ni ni fiyanse imbwa. wanjye. Kandi Uranyumva? akubahutse akagufata mu josi, ntiwamushobora. Fiyanse wanjye. Kafata mu josi nibyo bibazanye. Ngaho nimubikore, bikore, unkubite n'aka kantu ufite, bikore se, mubikore. Ako wagiye wiba kumaze Wewe wagiye wiyubaha ari wowe. Kuki usazanye Wagiye amafuti? ubitekereza? Kuki usazanye amafuti? Umaze kuba traumatize, uje gukubitamo. Nta muntu ufite Arega koroma ngo twakubwiye nimwe ko iyi ngiyi ari muyifite. integuza. Ni integuza kandi Yuko ntabwo mugiye kuva duteze ahangaha gusubira mu inyuma. minsi None se mike nimwe murabona mugomba ibibazo. kubitubwira, mujye mu rukiko bazabitubwire tuyivemo. Hanyuma ikindi cya kabiri, kuvuga ngo ni iwanyu, ngo ni iyanyu, uzi ibyo twayitanzeho? Urabizi wowe? Batanze Bakoreraga bibiri. Uzi ari ahangaha mwabaga iwanyu? Wari kuruwa ruje. Nabaye Batanze Croix Rouge bibiri. kuko nakureze Ahubwo wabona umwana. mwarayangije. Ubundi tuzi uko yasaga mbere. Ese ubundi ko ashimye uyu nguyu ko ari iwawe? Imyaka Wowe mubayemo, ni imyaka Eh? wowe mubayemo. ni kwandi uri kumugenda mu nnyo, uri mu Uyu ni umugabo wanjye. Jewe Umugabo, uyu umugabo. ni fiyanse wanjye, mufiteho uburenganzira rero. Uburenganzira se waramukoye? Mwagiye mu rukiko? Ese ubundi Iyo uravuga ngo mubwiye ibyo fiyanse ni fiyanse, niba Fiyanse utazi na nyine. fiyanse icyo Niyo bisobanura, mpamvu wowe uyu ni fiyanse urakabaryi. wanjye. Fiyanse ashobora no kujya gutya mu kanya gatoya akaba yiboneye undi.